Ese mukuru wanjye Bella, ugiye noneho? Jessica, morning. Ni ukuri amakuru meza. Ese uri kumaza ngo ngiye he? Ntabwo uhazi? Simba ntakubwiye, nubwo nyine mama ntamubwiye, we simbikubwiye. Ako mukuru wanjye, uzahora muri buno buzima ubu koko? Ubiretse niyo wajya gukora ikiyede, ntabwo waba nk'abandi bantu, ugatwara amatafari, ntabwo waba Njyewe? nk'abandi bantu. Njyewe Bella njye gukora ikiyede? Uzi ko unasuzugura? Njyewe Bella njye numva ngo bafata ngo n'amakara bakayatura, bakayashyira ku mutwe. Reba uko nsa, urebe umusatsi wanjye. Njyewe najya gufata ikara ngashyira ku mutwe wanjye? Intoki zanjye zikazikoza muri sima? Nta mukuru wanjye, basi wazagiye gutwara amatafari mu gishanga tumwe, aba ari gutora nk'abandi bakora, basi ukareka kari akazi. Amatafari atandukaniye hehe n'ikiyede? Byose kari kimwe, ni ugukora mu byondo, ni uku. Kandi rero ntabwo bizakuviramo shyashya, uzaba waratsinze igihe cyose, uzugwirirana. Ariko ibaze uhuye n'umuntu wo mu muryango. Umuntu wo mu muryango? Umeze kuriya. None se ntabwo aunty njyewe naranaje musanga hano mu rugo? Urahamusa, yakubwiye ko iki? Yaranyishe, yamennyeho amazi, sibyo? Mbese ubwo urumva ubwo buzima uzakomeza? Ubuhe buzima ariko? None niba batanyitaho njyewe, eh? Reba ahantu ngeze, mama ntakindeba, aravuga ngo aho ugeze ugomba gukora nawe ukagira icyo ugezaho. None se niba nta kazi mfite, ndakora gute? Mukuru wanjye, mva rero kugira inama uko nabigenza. Uzaze ujya gusenga, reka Imana icyifuzo cyawe, Imana basi yanabifashamo ukabona akazi. Aha imbere nasengeye kitansubije, iyo Mana, iyo Mana, iyo Mana muba murata murata. Erega Imbere nasengeye kitanshubije. Imana ifite igihe izagusubiriza, umunota n'isaha. Ntabwo ari ngombwa ngo usenge guhita ivuga ako kanya. Narasenze amava arakoboka, ndwara hajya kubyita ngo iki? Engine. Gusarara, ndasarara. Yewe, nararushye. Aho ngeze naho kwikorera njyewe, nkashyira hasi ibintu byose, nkakoresha umubiri wanjye, nkakoresha ubwiza bwanjye Imana yampaye, buri kimwe cyose mfite nkagikoresha ko nkabona sente. Ako nkubwize kuri Bella, urabizi ukiri umunyeshuri nabonaga aho utazaba umuntu muzima, twataha mukikomeza mu zindi nzira na twa dukobwa mwataraga ngo ni ba Jidiya. Nundi we nabonaga utazaba umuntu muzima. Urabona ndi umupfu? Utangiye kurengera, urabona ndi umupfu njyewe? Ntabwo ibyo ari byo nari nshatse kuvuga, ko ibintu ukora ntabwo ari byiza. Ibiki se? Ibiki? Nawe uzabikora mani. Reka musetse rero, hari ukuntu ngenda nkagenda muri hoteli, igisugar daddy kikaza kikankunda: "Chérie." Mbaza ngo gita gitumiza iki, ati: "Muzanire n'umwana inkoko, mumuzanire icyo ashaka cyose." Hariya hejuru agatabo mpaza cya bazoka, nkaba ndagihuse, ya nkoko nkaba ndayiriye. Ngahibaza uwo munyenga, kurya ibyo utakoreye. Uzi ukuntu kurya amafaranga utakoreye araryoha bo? Yego, ni byiza, ndabyumva, ariko se ibaze, iyo ni inzoga, ni fanta yitwa bazoka? Ni inzoga y'icyuma yitwa bazoka kinini. Ngaho ibaze nyine nawe, basi se ajya kugura fanta. Indi unywa fanta kubizi nawe, igikoma cyangwa njye nywa. Ntabwo njye ibintu bijyanye n'amasukari never, si ibyanjye. Baravuga ngo abantu ngo batabyibuha bamaze kumenya impamvu ubuntu bwazonzwe, impamvu buba bwarazonzwe. Utabona niba nta hantu dutandukanye, tutajya kungana, wowe izo nzoga urazinywa? Reka mbwize ukuri, ariko njye niyo ndebona ko mfite umubiri wo kubyako wowe. Aka gataille ni ak'abazungu, chérie. Uzi ukuntu abazungu baba bagakeneye? Aka ni ak'abazungu. Basa baryaga ibiryo bikajya mu kibuno cy'ibumoso, ikindi gihe bikajya mu buryo, ikindi gihe kikajya mu kuguru, basi ukazagenda ubyibura. Ese chérie, urabona mbyibushye? Na n'uwakujya kunyiteza, ariko kano gataille kanjye, chérie, karabakura muse murore. Ariko uzi iyo ugenda ukuntu ukajya n'agacumba cyangwa kari kugira akanyagwa akajosi. Abankunda se ko batabimbwira? Ubwo rero ni nacyo bankundira, ako kajosi ubumbwira nicyo bankundira. Uzi ukuntu uri kibi noneho? Njyewe ndi mubi? Uri kibi. Gusa uragira ngo uce intege, uragira ngo ugere ku cyo ugamije iki? Kugira ngo ndi mubi? Sindi mubi. Imana yarandemye, impa agasize kambereye, buri kimwe cyose. Ako reka nkubwize ukuri, umuntu ubona ko ari mwiza uzacunge kenshi aba ari kibi. Mba ndi sibi? Sha, ntabwo ndi mubi, ntabwo inyama n'aka ndi mwiza, ariko abandi bara Kandi nawe bibara mu bantu beza. Beza nyine, ahubwo ndabona nyine njye ntazi ibintu birimo, ufite umunwa mwinshi, ufite ubugambo bwinshi, Yesu. Njye nta nshaka kumugira. Ku cyumweru uzaze tujyane gusenga. Njyana nanjye gusenga? Eh. Njyana nanjye gusenga? Hey, njye mbere njyana gusenga baranyibagiwe. Wumva kubwira aho uzaza uvanaho umuntu, uvane kugambo n'ubusutwa, ndakwiyamye wanjye. Ahubwo muzagaragara mwarasenze, barakubuka, murasara, uragaragaye.